Ibintu biza mu Biza mu Utanisha, utanisha. Zundi ntacyo. Mfite abavandimwe baje kugusura. Nabonye ko basase. Barabarasa rwose, mbonye basa pe. Abantu barasareka. Barasa. Ntaho baba batavuka. Inzobe, iminwa, amaso. Nashatse umuryango ukize rwose, ubibonye. Rwose ndi kubibona, ndi kubibona. Gusa hawe umugore wawe ni mwiza. How is she? Ese icyo kintu wari ukizira? Oya, ni mwiza rwose, namuzanye mbibona. Impamvu wamutoranyijemo ni uko hari abandi nabo bamushakaga. Oya, ibyo byihorere, wihindira. Ibyihorere. Ni uko nguko umuntu bamuyongoberezamo. Oya, ntako babikora. Yampaye Nta ibyo babikora inka. si biriya. Oya, ibyo byihorere. Nahoze Ubwo nanjye ndamwizera. nahise nitegereza uyu mugabo wo ku ruhande neza, nkamubaza akabazo tawe. Oya. Aho wabaniye n'umugore, yigeze akubwira abavandimwe be? Icyo kintu wagitekerezaho? Abavandimwe. Imyaka mubanye. Icyo kintu nanone ndumva. Noneho hari ukuntu amufasha, yaramuhobera, amucinya akara. Wabirebaga? Mbe ndire. Oya. Amusuhuza gutya gutya. Ibintu mbwiye mutso. Nanarije ntekereje neza. Bitekereze Ndumva neza. ndabihuza, nkumva nanjye mfite ikibazo. Bihuze nanjye reka, muri ibintu by'abagore nabiciyemo, nagiye neseye ku bintu by'abagore benshi. Kuko abimbwiye ageze aha, arambwira ngo mfite abashyitsi. Tugeze aha, ati ni musaza wanjye, ni mubyara wanjye. Ibyo bintu Akajisho wakabonye? Ibyo bintu ndabihuza. Akajisho wakabonye? Yanarimwice se? Ibintu byose uko byagiye bigenda nagiye mbyitegereza. Wabikurikiye? Yabigenje ate? Noneho uriya gutya, uriya wowe ese mushiki wawe? Ngongere inama. Uretse gatoya, mushiki wawe ku buryo wamuhobera ugafata ku mabuno Iki ari kintu mushiki wawe? Iki kintu nanjye nicyo kinyobeye. Urabona ukuntu ufata akamwiyegereza, akamwiyegereza. Aranateruye. Nta soni ufite? Wagira niba ashite, umva. Iruka n'ingegera. Muri kino na ngira inama nk'uko. Aka kanya reka ngwere iki, banza ufate umugore umukere ku ruhande, uri kumva, ntumubwire jya ubumva, uri kubyumva neza? Mushyiremo iki? Uti ntugakubite umugore. Ntugakubite umugore, gukubita umugore ntabwo ari byiza. Mbwira vuba vuba tugeze. Zibura kugira ngo ukubite umugore wakahukana, abagore bameze nk'ibisanzwe. Mbwira icyo nkora, mbwira icyo nkora, witinda mu Ni akazi kawe. Mbwira icyo nkora. Ntuzakubite umugore. Nyine ngira inama. Nunamukubita nzabe nahari. Ndambwira. Dore rero nkwereke, katana umugore umugende mu gikari, ufate inkoni, zino ngegera nzigufashe. Nzigufashe noneho ngewe. Uramfasha tubakubita. Nyamaye kadafite. Ukubita imbwa, umva, mfasha, ngwino. Igira hano ukuntu baza mu rugo rwawe ushaka nta n'isi.